muri 2007 nibwo aba barokotse genocide yakorewe abatutsi mu 1994 bashizwe muri aya mazu cyakora bavuga kwizizo zatangiye gusenyuka ku buryo urebe inyuma ubona hari ibikuta byatangiye kugwa ngo bafite impungenge ko zishobora kubagwaho imvura ibaye nyinshi kuko itangiye kugwa batangiye gufungura baba babihagaritse ndetse n'abaryanywe bakimuka bakajya kuryama hatava nahageze 2007 ee buyobozi burabizi bimaze igihe kingana iki bimeze gutya tumaze nk'imyaka 3 ibiti bishinyitse burya bo amazi ahamanuka ni menshi n'abatijiste bagiye batwubakira ntago babyubatse neza babyubaka batanabishaka ubona batabikunze ntago twasinzira kubera amazi ahamanuka utekereza ko n'umukingo wakumanukaho tuba dufite inkeke bo inzu dutuyemo nyine ni izibiti twazubakiwe mu gihe kibi cy'imvura 2007 hanyuma rero kugeza ubu ngubu ni inzu zigenda zitotoka zigenda zitugwaho bitabereye mbega n'umunyarwanda kuba mu izi nzu turimo twebwe aka kanya ni ukuvuga ngo icyo gihe n'ibizo nzu zitugwaho ndetse ahenshi nkanjye ubwanjye nihereyeho inzu yanjye irava icyo gihe niba imvura iri kugwa se abana wenda bari kurya muri salo ntibakiriye neza kuko amazi ari kubagwa hejuru amabati yarashaje negisi zacu murazibona nazo bisa nkaho tutazifite ubwo rero ni ukuvuga ngo ingaruka dufite ni nyinshi kubera ko imvura ishobora kuzaza noneho atari izi ngizi ziri kugwa mugasanga abantu bahuye na risike zo kugwa mu mazu ibitengu bituguyeho cyane cyane ko n'ahantu dutuye ahangaha buriya hamanuka amazi menshi cyane bisaba kuyafata buri munsi umunsi ku wundi uko imvura iguye tugafata amazi tutafashe n'ubundi twashira bakaba bifuza ko bakubakirwa inzu zikomeye nabo bakaba ahantu heza kandi ntibongere no kugira impungenge y'uko amazi ashobora kubagwaho ubuyobozi tubusaba ko batwubakira twebwe tubona wenda uko leta igenda ifasha abandi ikabafasha kuva mu manege kababa babubakiye amazu wenda ajyanye n'icyerekezo kuko njyewe iyo ndebye wenda nko mu yindi midugudu uburyo abaturage baho babayeho n'abari kubakirwa ubu ngubu mbona rwose bafite amazu akomeye nanjye mbona rero habayeho ubufasha batwubakira natwe tukajya ahantu tukaba ahantu heza nk'abandi banyarwanda bose aho kugira ngo dutereranwe tuzaturweho n'amazu kubera ibyondo umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mukamasaba Poloni avuga ko abaturage badafite aho kuba ari benshi cyakora abangaba ngo bazubakirwa muri uyu mwaka w'ingingo y'imari 2022-2023 koko dufite abaturage benshi badafite aho batura iyo abo baturage rero nk'uko muri kubatubwira ababaruye rutonde rw'abantu bazubakirwa mu ngengo y'imari y'uyu mwaka mu karere hose rero twabariye abaturage bose bagomba kubakirwa 3,973 kugera ubu ngubu abamaze kubakirwa barenga 2,000 tukaba rero nabo bari ku rutonde aba bantu mwaduhaye nabo bari ku rutonde rw'abantu bagomba kubakirwa ubu twatumye amabati kugira ngo nabo bazabashe kubonerwa isakaro nabo babashe gutura kuko nabo mu murenge wa Kanjongo kandi nakurikiranye sanga bari ku rutonde rw'abazubakirwa muri uyu mwaka w'ingingo y'imari wa 2022-2023 akarere ka Nyamasheke kazubakira imiryango 552 idafite aho kuba mu gihe bazasandura inzu zimeze nka nyakatsi zigera ku 2,952 ndetse bakore n'imiryango 351 mu manegeka n'141 yahuye n'ibiza Akiman Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke aba baturage bo mu mirenge ya Basinarukozo mu karere ka Rurindo basanzwe batunzwe n'imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi baravuga ko muri iyi minsi bahangayikijwe cyane n'ikibazo cy'ubujura bw'inka kigenda gifata indi ntera yewe izo nzi bamaze gutwara hano muri bwima bahatwaye inka yari imaze gucutsa inyana inyana bayigurishije hasi barabangurije iyo barayitwaye hano hakurya nanone muri Karama hano barongeye bahatwara inka hariya nanone hirya kuri kariya gasozi ko hakurya bahatwaye indi nka umuntu ayishyira mu kiraro yajya kujyama bwake mu gitondo agasanga bayitwaye muri iyi minsi barimo kwiba inka n'ahangaha rwose ukwezi kumwe babe bamaze gutwara nk'inka nk'eshanu nk'ubu
umuntu araryama araryama wabyuka ugasanga nk'abayijyana kubera ko abaturage benshi bo muri aka gace bashingira imibereho yabo ku bworozi bafatanya n'ubuhinzi baravuga ko ubujura bw'inka bwadutse muri iyi minsi burimo gutuma imibereho yabo idindira cyane impamvu baba baguhinduye nk'impfubyi naho zongera kubona agasabune ntuzongera kubona agafumbire ntuzongera kubona na mitiweli baba baguhombeje neza inka nk'ubu iyo bagutwaye inka iyo bagutwaye inka kugira ngo uzongere ugure indi biba bigoye ese wabona ibihumbi 300 ni kongera kugura indi nka babigubwo ni ukuvuga ko ubwo babirangiye ntagongera ko aba baturage baratunga agatoki abitwa batenizi basanzwe baranga inka zigurishwa ndetse n'abacuruzi b'inka kuba aribo bihisha inyuma y'ubwo bujura aba ni abacuruzi bazima zibaga cyangwa bakajya bakazipakiza bakazijya kujyana za gisenge umuntu ucuruza inka niwe ubuzi ubujya afata inka ku buryo anayifata ntivuga urumva abazi tekinike y'ukuntu yayifata akayikura mu kiraro ubundi abatenezi bazigira baziteneza nibo baba bazi n'abashobora kuzibagurira ako kanya bakiziba ubaraza nyine nk'ubu ashobora kuziwanjye akahasanga inka nkamubwira nti ndashaka 200,000 ubwo akahita agenda batayiguze kaje guca bukaca yagi bayitwaye bitewe n'uburyo babangamiwe n'iki kibazo cy'ubujura bw'inka bugenda bufata indi ntera aba baturage barasaba ubuyobozi ko bwabafasha hakongerwa imbaraga mu gukumira ubwo bujura bw'inka ndetse hakanavugururwa n'imikorere y'amarondo nk'ubu hari igihe bapangate amarondo bara amarondo bakajya ku kagari noneho bagiye ku kagari nk'ubu ntuye hano nkava hano nkajya ku irondo ku kagari kumurango nabandi tugahurirayo ubwo niba bayitwaye hano ubwo ijyarundo se cyababona ayo marondo niyo yanahaba bakajya basirikira ku ntuza mu ntuza mu mudugudu atari ukurara ahantu hamwe ku ntuza ku atari ukurara ahantu hamwe ku kagari umuyobozi w'akarere ka Rulindo madamu Mukanyirigira Judite aravuga ko nabo iki kibazo bakizi bakaba bagiye gukomeza gufatanya n'abaturage ndetse n'inzego z'umutekano kugira ngo hafatwe ingamba zidasanzwe zo guhangana n'iki kibazo turimo turakora n'abaturage cyane cyane mu gukaza amarondo bigaragara ko ngira ngo ikibazo mwabonye n'uko twarakibonye bigaragara ko abaturage batangiye no kubigira ibyabo ngira ngo rero amarondo bimaze kuba umuco n'ubufatanye bw'inzego kugira ngo nakubwacu twumve ko tugomba kugira uruhare mu kwibungabungira umutekano dufatanyije n'inzego z'umutekano abatuye mu bice bivugwa nk'ubujura bw'inka muri aka karere ka Rulindo baravuga ko iki kibazo kitari giheruka gusa ngo muri iyi minsi kikaba cyongeye kwaduka ari nako kigenda gifata indi ntera aba baturage bakavuga ko nubwo nabo bafite ubushake n'umuhate byo gucunga umutekano w'inka zabo gusa banashimangira ko amarondo yonyine adahagije mu guhangana n'iki kibazo Gaston Nirembere BTN TV Ni ikibazo cy'abangavu baterwa inda ababyeyi batuye mu murenge wa Ndego akari ka Kansa bavuga ko kibateye impungenge ngo dore ko ingaruka nyinshi ariwo zigarukaho mu gihe n'abateye inda abangavu batabonetse ngo bakurikiranwe bagahera ko basaba ubuyobozi ko bwabafasha guhangana n'iki kibazo yewe ni nk'icyorezo cyateye muri iki gihugu turimo kuko abana benshi barabyara bakabyara mu buryo tutazi tukabona batwaye amata ababyeyi tukababara ntabwo izuba wariwe n'urubyiruko umwana kugira imyaka 12 akumva yabaye inkumi agatangira kujya mu by'isi nkatwe tutabikuriyemo tukumva bikaducumuza cyane twerwa impamvu urubyiruko rero dukuri urubyiruko tubona ubu ko tugiriye neza bareka kujya mu by'isi urumva ko mu cyiciro twarimo twihambira aha twe dufite imyitwarire ariko ubundi urubyiruko umwana w'umukobwa agiye mu bintu by'ubushukanyi by'isi atagaciro yemeye twamwigisha akatwara neza agira imbere ye heza kirahari wenda nabyo mba ndeba impamvu ubona wenda bitabigenda neza kugira ngo umwana wenda arebe ko ibyo bintu atabijyamo nka ko akunda umuntu aba areba afite ikibazo kabati se ngire gutya wenda niho niwe byashokera ubuzima bwanjye ukagenda neza kandi ubwo aba yibeshya ntabwo rwose ni ukuri ibyo bintu ababyeyi tugerageza kubaba hafi nawe ukajya kubona ukabona ibintu byabaye ibindi ndakibona kirahanahangayikishije ariko cyane cyane none bitewe na bwa buzima
bwanga nyine butameze neza je mu bwenge bwanjye ko mbibona abana akenshi usanga n'imibereho itameze neza itanogeye nayo ibigiramo uruhare kuko abantu kenshi usanga bagenda hirya no hino bashakisha imibereho ugasanga kwa ubundi ajya gushakisha imibereho abona hari ibyo abuzi wabo bigatuma abasha gutwara nk'izo nda cyangwa se bakamushikisha utuntu tudafatika bitewe n'ubuzima akumva agahita aboneraho kwa gutwara inda idateganijwe n'imibereho mibi nayo ifitemo uruhare. Agaruka kuri iki kibazo n'impamvu gikomeje gufata indi ntera, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ndego Bizimana Claude akaba yavuze ko hari gahunda z'ubukangurambaga zigamije guhangana nacyo ku bufatanye n'abafatanyabikorwa. Iki ni ikibazo rusange kigenda kigaragara ahantu hose n'umuntu n'umurenge nawe kirahari. Niyo mpamvu rero natwe twashyizeho ubukangurambaga bwo kurengera umwana no gufatanya n'inshuti z'umuryango kugira ngo tugende dukomeye. Hari ubufasha bahabwa bwihariye, haba ubufasha bwa leta, haba ubufasha bw'abaterankunga. Ubu turimo turakorana n'imiryango ibiri, hari Partners in Health ni ukudufasha abana babyariye iwabo mu kagari ka Kiyovu no mu kagari ka Karambi, hakaba na Komera Project irimo kudufasha kubasubiza mu ishuri. Kuba aba bakobwa babyarira iwabo nyamara batinda ntibaboneke ngo babiteho bikaba bikomeje kubera umutwaro ababyeyi kuko nabo badafite amikoro ahagije yo kwita kuri abangavu n'abana babo. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba.